Amaguru nicyo yaremewe ni ukuyakuraho. Arabagerekeranyije ni mu muhanda. Abarundanyije wabona ukuyeho ukomeza gushinga umupira. Gurira ikindi izakabwana zitaha. Gusa bitonde kwa gorira niho bakambitse. Gurira. Mibi y'ubugome. Byose urayisanga iwawe mu rugo uyagura. Ase mama Jack bitasize upfunda iriya puberi ngo iriya baro igurire, bitasize upfunda iriya puberi ngo baro yiguriremo ze gupfundikira nigendeye. Ibigiyemo kandi kiriya gifuniko cyari kwikanga nacyo kigahita kifunga. Iyi. Ntazongera kwamamaza. Gifungurira puberi. Nabona ngiye kureba kure. Aba bose barafunga. Ngo nta kintu baberetse. Amatariki atangiye kugera muri 10 na aratwishe. Oya. Aratwishe. Nabi wawe. Nabi wawe. Nubwo Bikarangira Zimbabwe ije mu kwezi. Eh? Sinzirira mu gitondo bikarangira Zimbabwe ije mu kwezi. Iriya se iri he? Sukuru bambwiraga Biraza mu nyine. kanya. Iraza mu kanya. Ngo Ubanze hariya, ubanze no kuri benshi, ubanze hariya, dore Zimbabwe ariko. Se ko ndaba ya gare itaratsinze iza gutsinda bari kuyagara bimeze bityo. Abwirura. Ibaze ifu y'abafite. Yaje ifite n'ingoma irahinda irahinda gatana ahubwo n'ibyo izarya ni bine. Ariko yaduhinze kako. Niko se sigete. Ariko ashobora kubivuga sinzi. Ese buriya uriya mupira atanze yewe no kucyoreka nyine. Mwebwe se ntayo. Akunda. Yaduhinzeho aho bigeze, ariko ikintu cya mbere abwiye nuko ngo funga urwo rugi ntabwo wakije nashatse gusenga ageze wakije amika nafunga urugi ntabwo nasohoke hanze abategere. Zamo sha. Wowe na Patrick. Numvise agenda mu kirama. Ahita mpamagara Rukoza n'abakirere ego koma yakwihaye aho. Ese hari n'uwo yatumye harya icyagiye gucamo. Erega buriya hari ubundi reka nkubwire, hari ibintu ushobora kuvuga uti napfa nibyo ntapfa, biriya rwose banamwihoka bakamuca n'amazi ibyapa. Oya, uretse ukuntu yaduhinzeho. Atlete ntabwo. Mubanze mukore hariya, mubanze kuri benshi, mubanze hariya. Ujya guterura. Ariko Akazi ka Shaka agiye. Nagira ngo harimo n'inyarira. Yari ego yakwihaye. Yagize amahirwe ajya hasi yego. Baramubwira ngo kandi isaha. Ariko ababwira aramupinga. Noneho ari no kumugimba. Agiye kuvaho? N'inifomu yambaye. Dore ngo Kandi no mu byo areba nabyo biri. Nabo arabashinzwe. Nabo arabashinzwe ayacira. Baramufashe baranamutera. Ahubwo buriya kenshi na kenshi iyo yiriwe yambaye inifomu buriya aba ari muri wowe, ahubwo aba yabuze iyo ajya. Iyo yambaye biriya aba ari muri wowe gusa ngo niba ndi muri wowe ndabikurikirana uzarebe ko ejo atambara inifomu iyi muri. Hari ikintu kitabera umuntu. Reka reka rwose iriya midi iwacu. Kuganira cyane. Bamwita umusangira n'umusangirangendo. Uko umuntu yamusama. Yamusama. Banaseguza. Baramwishe da. Aramuramura. Baramwishe ikarita. Mureka. Ikarita. Zirabura ingahe? Noneho baryamye ari babiri. Umukobwa nawe yateze amaboko ye, ubona ko aciye ibintu. Ni inyambo. Uriya se ko ashimye se n'uwaguye uriya wujujwe nanjye. Uriya se bavuye mu kibuga kigavuye mu ndege aravuga. Ariko njyewe kapitene wawe niba uri kunyica. Nkagira ngo ni agahinda njyana nikuzuye kureba ukuntu ahagaze imbere ya refu. Ariko ukajya ngo niwe mwana wo hano. Areguye. Nyuma. Umuhungu arawujyana. Oya. Nanjye uri mukoraho ikosa nk'uko abyara. Yewe mbega umuhungu ari yiyeswa turi. Yewe data. Nka biriya buriya usanga azamukanye n'ariya mafoto ariyo turabona. Uriya rero abamutse atazi n'ibibaye. Manuka ariko. Yewe. Araguye. Umwana iyo bahageze mutima wanjye uti simbuka maze ujye kwita kubita inyuma hasi. Hano abana baramasa n'ifiri barayishyira hariya akajya muri igihe. Arawureka akajya akurikira undi. Amushyira ahantu agahita ajyamo hirya iriya. Yashakaga dore byagezweho. Marisa. Mbwire ngo huhamo. Buriya bamukora bagusigira agakosa amuhacezerere. Uravuga ati uratubyaye. Sawa? Uratubyaye komeza utugereze utwo tuntu. Sawa? Ashobora kugukubita zibura ibiri. Efa washyizeho ingahe Imana? Unasenkani zigiye. Niba yashyizeho ine, njye ntayo nabonye. Twakinanye muri mu pasi mwene. Wakoze agashyi ugasoza. Dore sha. Wakwiyahura. Ubonye kahise kamuzamura. Yahita amwirukanira ku kibuga, ariko Karisoni wamwirukanira ku kibuga nuko hajya atabikora kuko utamwirukanira hano. Uzagwa gasogi ni we wirukana umutoza cyangwa uca akamwirukanira hano. Atanga mu cyumba byibura amavuta akamugeze mu rugo. Reka mugeze muri karitsiye. Reka no kumutahana akitegera.